Mu buzima bwa buri munsi tugerageza gushaka ibyatuma dusa neza, haba mu myambaro, mu mirimo ngororangingo ndetse n'ibyo turya. Gusa neza ku ruhu, cyane cyane mu maso, biri mu byo twibandaho. Uyu munsi muri Tsapa Fashion Show turarebera hamwe bimwe mu byo warya bikagufasha kugira uruhu rutoshye. Avoka. Avoka burya ikungahaye muri vitamine B, ikaba ifite amavuta atuma uruhu rutoha. Usibye no kuyirya kandi, ushobora no kuyisiga mu maso, ukoga hashize iminota igera kuri 15. Icyayi cy'icyatsi, cyangwa se ibyo twita green tea na thé vert mu rurimi rw'amahanga. Burya usibye kugabanya ibinure mu mubiri, thé vert ifasha uruhu gusubirana mu gihe rusa nk'urwangiritse, rukongera rukaba rushya. Kurya ibyobo, cyangwa se ibyo twita mushrooms mu rurimi rw'Icyongereza, nabyo bifasha uruhu rwangiritse gusubirana kubera vitamine yazo ya B12. Ese wari uzi ko kunywa divayi itukura birinda uruhu rwawe gusaza? Ubushakashatsi bwakozwe burya buvuga yuko divayi ifite polyphenol, akaba ariyo ifasha uruhu kudasaza. Niba ushaka kugira uruhu rwiza, burya byaba byiza unanyujijemo ukarya n'ibijumba, kuko bizwiho kugira vitamine A ifasha kwihutisha ukwiyuburura k'uruhu rwangiritse. Ibindi wakomeza kurya kugira ngo ugire uruhu rutoshye ni ukurya imboga z'icyatsi n'umutuku. Aha twavuga nk'imboga dodo, poivron n'izindi nk'izo. Ibi byose rero bizagufasha kugira uruhu rwiza. Ikiganiro Tsapa Fashion Show kirakomeje. Yari Mihaye Umubyeyi.